Murakoze cyane amazina yanjye nitwa Uwase Delphine Porta abenshi banzi ku izina rya Soreye nk'abandi the founder wa Kigali Elite Sport Academy hanyuma nkaba nitabiriye iyi training yateguwe na The Cornerstone numwe mu muryango uri na ni profit organization The Cornerstone rero bafite papasi yo guhuriza hamwe abo nakwita aba elite cyangwa se abatoza tukarushaho kumenyana kubera yuko mu minsi iri imbere nitwe bazakoresha muri project yabo kuko iyi project yabo iri kwibanda mu buryo bwo navuga bwo gukora sensibilisation cyangwa se gushishikariza igitsina gore mu buryo bwo kuba bakwitabira sport kubera yuko turacyafite pourcentage nke y'abakobwa bitabira sport So ni muri ubwo buryo rero tuzagenda tugera mu mashuri yose ari mu bihugu ayo tuzabasha kugeraho kuko abo tuzatraininga nibo bametre cyangwa se abasensei bejo hazaza uruhare rwacu rero nk'abatoza cyangwa se bamwe mu bamaze kugira level runaka bagezeho mu mukino wa karate nuko twifuza yuko ibyo dufite twabyigisha young generation hanyuma mu gihe kizaza twebwe imbaraga zacu wenda ziri kugenda ziba nkeya ibyo tutakibasha gukora neza wenda aho tugezeho bakabikora neza ariko tukadufite abo twabisigiye hanyuma impano twagize mu myaka yo hambere tukagira abo tuyiraga so inyo fe la force mba mwabisobanukiwe kufatanye na abavandimwe muri The Cornerstone so twatangiye gutegura imyitozo gutegura sport kugira ngo tubashe kujya dusangiza abandi bumenyi n'umuni projet imaze igihe kirekire ariko twifuje gufatanya kugira ngo n'umushinga uza umaze igihe kinini ariko uzakora mu ntara n'umujyi wa Kigali twazaya dufata nk'ibigo bigera mu 9 n'umukino cyane uzashyira imbaraga mu bigo by'amashuri dusangiza ubumenyi dufite ku bana bari mu makwere secondaire muziko karate ari umukino njyarugamba abenshi ariko ni umukino na sport muri rusange ifasha abana bakiri batoya n'abakuze muri rusange kugira ngo bigirire icyizere ndetse babe bari no mu masomo buriya biriya mwabonaga dukora zira demonstration na kata bifasha wa mwana opening mind twagiye tugira amaproje atandukanye nkuko kuko twagiye duhura n'abandi bantu noneho babahanga bagenda batugira inama dukorana n'ambasade atandukanye harimo ambasade y'Ubuholandi yadufashije no gufinansa urubyiruko icyo gihe rwari rudafite akazi hanyuma tubaha umwuga tubigisha imyuga yo gukora ibikoresho biva mu mpu tugira rero amaproje atandukanye agamije kongerera ubushobozi urubyiruko ubundi akaba agamije kandi no kubafasha mu kubungabunga no gusigasira ubuto bwabo iyi proje rero dufite ubungubu muri iki gihe ni proje yo guteza imbere umuco wa sport kuko sport nayo twasanze ari ikintu cyane cyane ko hagati muri twe abenshi turi aba sportif twasanze ari ikintu ari nk'igikoresho gishobora gutuma noneho twagura objectif yacu yo gutera imbaraga urubyiruko ndetse bikadufasha no gutambutsa message ijyanye na valeur culturelle z'u Rwanda